reka mbasuhuze inshuti bavandimwe mudukurikiye muri aka kanya mbashimira mwebwe mwese mwa mwafashe umwanya kugira ngo mukurikire ibiganiro bya Patches TV uyu mwanya rero ni ikiganiro umutumirwa wa none rero tubafite iki tujye kuganiraho nimuje kurenyakira mushusho zanyu kuko ndabizi neza ntashidikanya ku kiganiro tujye kuganiraho kirabaryohera impamvu ya mbere kibaryohera nuko ibyo tuganiraho mubifite inyota kandi biraza kwamara amasiko menshi mufite mu byibazaho icyo ni kimwe ikindi cya kabiri nuko noneho umutumirwa dufite uyu munsi ni inararibonye arabisobanukiwe yarabihugukiwe abirimo noneho hejuru y'ibyo byose mwumva ko abirimo abizi nta kindi rero tujye kuganiraho tujye kuganira ku mubyeyi Bikira Mariya mubyeyi Bikira Mariya benshi ari abakristo gatolika ari abakristo bamwibazaho byinshi cyane hari n'abakabya bakavuga ngo ni umubyeyi nk'abandi bishyize mu cyubahiro ariko haramwubaka bakavuga ngo ni umugore nk'abandi ndetse hambere ahangaha mushobora kuba munabizi hari umupasiteri wavuze ati njyewe umubyeyi bikirama ndamwubaha kuko yambyariye umukiza ati njyewe uramutse wise umubyeyi wanjye ko ari amverope nk'uko mubigenza nk'uko mubikora ati twakwibarangura nuko yabivuze hari n'undi mupasiteri rero nawe kuko mubizi mu mvugo zigezweho ngo ni umukozi w'imana nawe yaravuze ati umubyeyi bikirama ndamwubaha ati ndamwubaha ati namwumva iryo zina rye Bikira Mariya n'uwo kubahwa n'uwo kubahwa bikira n'uwo kubahwa ibyo byose rero n'ibindi bakristu bavandimwe mushobora kuba mwibaza nibyo byatumye Patches TV ikora urugendo yerekeza muri diyoseze ya Butare kugira ngo iganire n'umuntu ubihugukiwe ubifitemo ubunararibonye ariko kandi nanone abirimo kubera iki reka rero ntabatindiye ubabwire ubu nta wundi ni Seri Marie Paul Emmanuel Asia ubundi rero akaba ari umwenebikira ngira ngo ku buhanga bw'ibyuma badufashe mu murebe rwose namusabe abasuhuze maseyo iteka ryose turabashimira kuba tubagezeho aya masaha ntabwo ari amasaha yoroheye abihaye imana aba muri gahunda nyinshi ariko mwadukundiye mutubonera umwanya kugira ngo tubashe kuganira muramubonye rero Seri Marie Paul Emmanuel Asia niwe tujye kuganira n'umwenebikira murumva ko afite byinshi agiye kudusobanurira agiye kuduhishurira si uko ari umwenebikira gusa ariko yize n'isomo rikomeye cyane bita mariyoloji cyangwa mariyoloji ni isomo rire araza kubyivugira ariko ne kubivuga nk'umunyamakuru ntagire ibyo nshidikanyaho kandi ahibereye mase abintu bikiri ubundi umuryango murimo uvuze tubabona rwose tukumva ngo abenebikira ni umuryango wa mbere wo muri kiliziya y'u Rwanda niwo wa mbere w'abiyeguriye imana hanyuma tukaba ari imbuto ya mbere kiliziya yeze yo kwiyegurira imana ihera ko kiliziya itwita benebikira rero ni umuryango wa Bikira Mariya twitwa ku izina ryacu twese buri wese agashyiraho izina Mariya bivuga yuko turi abana ba Bikira Mariya mufite umubyeyi n'urugero tumwigana tumwubaha kandi tumufata urugero muri byose ni byiza ubwo se muhitamo gute nkamwe ni Marie Paul Emmanuel andi mazina nyuma ya Mariya yo bahitamo gute ni ukuvuga amazina dufite buri wese hajyaho izina Mariya bivuga n'umwana wa Bikira Mariya reka nizere wenda ko hari igihe tuzabona na masere witwa Marie Ferbier hanyuma ndagira ngo turebe wenda abadukurikiye mushobora gukora ubushakashatsi ubushakashatsi mushobora gukora busanzwe uburyo mugira ibyo mushakashaka mu buzima bwanyu busanzwe ubundi izina Mariya iyo urebye rifite ibisobanuro byinshi bitandukanye iyo nk'uko navuga ngo etimoloji aho rikomoka ni iki yaba mu Kigereki yaba mu Kilatini yaba mu Kiheburayi izina Mariya hari icyo rihuriraho nuko ari izina rishobora kuba izina ry'umwamikazi izina cyangwa se bitirira ukunzwe izina ryitirira ubwiza na bigiganisha ku bintu byiza ariko ubwo ngubwo ni ubushakashatsi bwaba bukozwe n'abantu nkatwe tudasobanukiwe uyu munsi rero nashatse ko turenga ibyo byose tukumva noneho ubirimo mwumvise ko ni uwa Bikira Mariya kandi hejuru y'ibyo ngibyo rero
na yego vuga ngo yaraminuje niko tubyita twebwe abasivile yaraminuje mu isomo rireba na n'ubuzima bwa bikira Maria iyo ni Maria yoroje arayizi yarayizi mase ureka turebe hari ndirimbo nziza njya nkunda baririmba ngo ibisiza ni bisozi bitaratangira kuremwa ngo Imana yari mufite ubundi Maria ubundi Maria kuvuga niba Imana yari mufite muri gahunda zayo bivuze ko nizina buriya ntabwo ryaje kubwa impanuka ukuntu twicara tukatekereza tuti mwana wanjye wenda mise barushikuzo ntabwo nkeka ko Maria we ari ko byashe ubundi zina Maria tukaturebe igisobanuro cyaryo izina Maria iyo bavuze Maria turako twumva umubyeyi w'Imana ariko atari ibintu bihatangiriye hehe bitangiriye mu ntangiriro kumva ari Eva mushya cyangwa iki ntangiriro kitubwira ukuntu Adamu na Eva bacumuye hanyuma Adamu akavuga ati ni umugore wanshutse Eva akavuga ati n'inzoka Maria rero tuhera ko twumva ko ari Eva mushya Eva we yarasuzuguye ariko bikira Maria arumvira tukabibona mu gitabo cy'intangiriro bagitangira bagitangira aho Imana imuvuga hakiri kare kugira ngo utagira ngo ni iby'uyu munsi mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa umutwe wa mbere umurongo wa 15 kubera ko tubona mu gitabo cy'intangiriro isi ikiremwa ikirema umuntu akire agicumura ko Imana yateganyije bikira Mariya umurongo wa 15 igitabo cy'intangiriro umutwe wa gatatu baravuga ngo kizinzigo hagati yawe n'umugore hagati y'urubyaro rwawe n'urubyaro rwe tuzakujanjagura umutwe nawe urukomeretse rwatsinzira uyu ari bikira Maria uwo rero ni bikira Maria bavuze kuva mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa gatatu umurongo wa 15 bavuga ko ashyize inzigo hagati y'umugore hagati y'urubyaro rwe hagati y'urubyaro rwawe n'urubyaro rwe tuzakujanjagura umutwe uwo ni Yezu nawe twatangiye kumva uzajanjagura umutwe wa shitani w'inabi urupfu hanyuma nawe urukomeretse ku gatsinsino bikira Maria rero tubere ko tumwumva ko ari umugore uzagira urubyaro ruzajanjagura inabi urubyaro bavuga ni Yezu Kristo aha murakoze cyane maseri kuba rero munadufashije tukara mu gitabo cy'intangiriro yaba ari bibiliya ijambo ry'imana ubwo ndavuga ya bibiliya duhuriyeho nk'abemera Yezu Kristo yaba ari bibiliya ntagatifu ubwo ni ku bakristu abakristu gatolika ndetse yaba ari na bibiliya yera ngira ngo n'indi bibiliya n'izindi zose ubwoko bwose duhurira ku gitabo cy'intangiriro nk'uko mubisobanuye umutwe wa gatatu murongo wa 15 mugize neza rero kwifashisha bibiliya rutumye nibaza nanone ikindi kibazo iyo urebye mu isezerano bishya wenda nibwo noneho batore bakavuga izina Maria ubwo ni mu nkuru nziza ya Yesu Kristo yanditswe na Mutagatifu Luka umutwe wa mbere urugo wa 26 kugeza ku 38 niho batubwira rero Maria amenyeshwa ko azabyara umwana w'Imana hano bavuga Maria ariko nanjye natangishyika no kuvuga bikira Maria namwe muvuze bikira Maria hari ni bavuze bikira Maria ubundi bikira byaje bite bisobanura iki ubundi bikira ni ijambo rituruka ry'igiswahili rivuga isugi bivuga isugi bikira Maria ni isugi iyo tuvuze rero ngo bikira Maria ni nko kuvuga ngo isugi Maria ni kimwe ubone nawe umwihariko we ni isugi Maria kuko bikira Maria ari isugi turabizi kiriziratukubwira
murakoze cyane birasobanutse reka rero abadukurikiye natanye babwira ko tuje kureba impuguke mu kiganiro tujye kugirana uyu munsi mvuga ko ego ni byiza muri ya bene bikira mura babikira Maria ariko hejuru ibyo ngibyo nuko nanone mwize Mariology iri somo cyangwa se aya masomo agiye kwiga Mariology ku muntu utasobanukiwe Mariology ni iki Mariology ni ishami rya teolojiya ritwigisha ibireba bikira Maria ukuntu umugambi w'Imana wo gucungura abantu ukuntu uruhare bikira Maria yagize muri uwo mugambi wo gucungura abantu tukigamwe ibireba Maria tukarebwamo umugambi Imana yari imufitiye n'ukuntu yawurangije neza n'ukuntu tumufata urugero n'uko ari umubyeyi nuwa Yesu Kristo ni ibirebana na Maria bijyanye n'ibyanditswe bitagatifu ibirebana na Maria bijyanye n'ibyanditswe bitagatifu yego dufite ishingiro rishingira ku byanditswe bitagatifu byanditswe bitagatifu reka turebe no wenda bikira Maria mutwereke bikira Maria yego mu byanditswe bitagatifu ariko no muri Mariology bikira Maria rero tuje kumwumva none tuvuye mu misi Bikira Maria nta Bikira Maria wo muri Bibiliya mu byanditswe bitagatifu na Bikira Maria wo muri Mariology Bikira Maria numwe ahubwo Mariology kaza kudufasha kumva neza bya byanditswe bitagatifu tuba dusoma satubwira ahantu niba tuvuze ngo Bikira Maria ni umubyeyi ntabwo bapfuye kubivana mu mutwe ahubwo bivanye mu byanditswe bitagatifu nafata nka Matayo umutwe wa mbere murongo wa 20 kugera kwa 25 ngaho turi mu byanditswe ibyanditswe rwose ibyanditswe bitagatifu ni gusaba dukurikije ko rwose turimo turaganira kuri Bikira Maria kugira ngo turusheho kumumenya tukaba rero twari tugeze ku birebana no kumva neza Bikira Maria duhereye ku byanditswe bitagatifu ariko tunareba uko avugwa yego mu byanditswe bitagatifu ariko se Mariology imuvuga gute niho rero tugeze tugiye ku kwifashisha inkuru nziza Yesu Kristo yanditswe na mutagatifu Matayo hanyuma rero nanone turusheho kubyumva akavuga ati nivuka rya Yesu Yosefu umugabo we wari intungane kandi atashakaga kumuteza urubwa yigira inama yo kumusezera rwihishwa gihe yari akibizirikana marayika wa Nyagasani amubonekera mu nzozi aramubwira ati Yosefu umwana wa Dawidi nitinya kuzana umugeni wawe Maria kuko yasamye ku bubasha bwa Roho Mutagatifu azabyara umwana uzamwite Yesu kuko ari we uzakiza umuryango we ibyaha byawo ibyo byose ariko byabereye kugira ngo uzuzwe ibyo Nyagasani yavugishije umuhanuzi ati dore umukobwa w'isugi agiye gusama inda maze azabyara umuhungu nuko bazamwite Emmanuel ari byo kuvuga ngo Imana turi kumwe hano rero turabona ko koko Bikira Maria ari umubyeyi w'Imana iyo Mariology twigisha ngo Bikira Maria ni umubyeyi w'Imana nta handi bivanye ibivanye nko kuri iri jambo ko yasamwe kwa Roho Mutagatifu gihe yari akibizirikana zasama kwa Roho Mutagatifu hatinye kumuzana kandi azaba umuntu ukomeye hanyuma twanareba no mu ivanjiri yaruka umutwe wa mbere murongo wa 35 marayika aramusubiza ati Roho Mutagatifu azakumanukiraho maze ububasha bwa nyiri ijuru bukubundikire mu gicucu cye ndetse ugiye kuvuka azaba intungane kandi azitwa umwana w'Imana ibyo ni ibyanditswe bitagatifu iyo tuvuga rero muri Mariology ngo ni umubyeyi w'Imana yasamwe ku bwa Roho Mutagatifu ye Yesu Kristo yasamwe ku bwa Roho Mutagatifu si ibindi bishya ahubwo ni ivanjiri badusobanurira
kagugera tugareba nahandi Mariko umutwe wa gatandatu murongo wa gatatu ubwo aho hose ni mu isezerano rishya niho tugenda tubona mirongo ya Bibiliya Bibiliya ntagatifu turi gukoresha ubu ngubu ni Bibiliya ntagatifu ariho turi kugenda tureba amasomo dufasha kumva umubyeyi Bikira Mariya uwo ari we tugende duhereye ku byanditswe bitagatifu ndetse biza cyangwa se nakwita ko mariyoloji ishingira ku byanditswe bitagatifu ubu ngubu rero niho tugeze se Marie Paul arimo adufasha kugira ngo twumve mariyoloji aho ishingira umurongo tugeze ku ivanjili ya Mariko umutwe wa gatandatu murongo wa gatatu abi Nazareti bibazaga kuri Yesu baravuga ngo uriya si wa mubaji tuzi mwene Mariya hano rero byari uhamye n'abaturanyi be barabitanga icyemezo mwene Mariya akaba umuvandimwe wa Yakobo na Yozetu na Yuda na Simoni nabashiki be ntitubatunzi bizera biratwereka ko Yesu Kristo ari umwana wa Mariya n'abaturanyi hano baje gutanga ubuhamya ko baramuzi ni mwene Mariya mariyoloji ni bene byigende dusobanura ariko atari biri ihimbye ahubwo izirikanye ijambo ry'Imana karicengera ikarizirikana ikaritwigisha murakoze cyane no kuvuga ngo mariyoloji ntabwo ijya kure y'ibyanditswe bitagatifu ntabwo ijya kure ya Bibiliya nicyo ngira ngo masera dufashije kusobanukirwa n'agakanya kugira ngo natwe twumve koko Bikira Mariya aravugwa muri Bibiliya Bikira Mariya twemera Bikira Mariya tuzi dukwiye kwiyambaza ntabwo ari Bikira Mariya usanzwe ntabwo ari Bikira Mariya usanzwe ngira ngo nibyo se Marie Paul yarimo adufasha muri akanya kureba kuri Bibiliya ndetse na mariyoloji icyo bivugwa ku mubyeyi wacu umubyeyi Bikira Mariya mase nanone ndacyabashimira ko mwakomeje kugenda mugendera kuri Bibiliya nibyo nanjye ntegura iki kiganiro harabo nageze nashikiza amasiko kuri nta ariko niba bavuga mbere y'ivuka rya Yesu bavuga Mariya ariko se ubwo nyuma ya Yesu ubwo nahise njya mu byakozwe n'intumwa harabo bamuvuga nsanga umutwe rero wa mbere murongo wa 26 naho bavuga Bikira Mariya arahari ariko bakamuvuga ko intumwa zateranaga zigasenga ziri kumwe n'abagore ndetse harimo na Mariya none se ubwo Mariya aho ntibiza bigashigikira bya bindi bivuga ngo Mariya yabyaye umuntu waje kuvamo Yesu wenda ibyo turaza kubigera ko mudusobanura neza ibi bitumye n'uruhu nibaza ubwo ibijyanye n'ibyo nuko guhakana n'iki mariyoloji yo igihe n'iki ivuga iki hari umwanya muvuga muti iyo mariyoloji rero ituza itwigisha nibyo ibigisha reka twumve nyina w'Imana ariko mugende ku masomo matagatifu mudusomeye aratwereka ko ari wabyaye wari umuntu icyo cyari umuntu afite kamere muntu reka twumve noneho mariyoloji icyo dufasha kumva ko ari nyina w'Imana mugeze kubivugaho ngo ni nyina w'Imana tugira mariyoloji itari hamwe na kristoloji Bikira Mariya yabyaye Imana ni nyina w'Imana turabizi turabyemera kubera ko Bikira Mariya ibintu byose bireba Bikira Mariya twiga bireba Bikira Mariya ni ibigendanye n'umugambi Yesu yari afite wo kuducungura kuva kuri fiyati ye kuva avuga ati ndagirirweho ibihuje no gushaka kwawe abwira marayika Bikira Mariya rero wabyaye Yesu Kristo twemera ko ari Imana n'ivanjili ya Luka yabitubwiye irabitubwira ko ko azaba umwana ukomeye umwana w'Imana azaba umuntu akomeye Abagalati nabo barabitubwira umutwe wa kane murongo wa kane kugera ku wa gatandatu ngo igihe cyagenwe kigeze Yesu yabyawe n'umugore ariko ari Imana rero
nta gutandukanya mariology na kristoloji umugambi wose w'Imana yari ifite wo gucungura abantu yawijemo Mariya uko yigize umuntu kugira ngo ashobore gucungura abantu niwe wamuhaye umubiri ukwemera kwe kwatumye isi ibona umugisha ibona ubuzima ibyo turaza kubigaruka mu kureba noneho akamaro k'umubyeyi Bikira Mariya mu gucungurwa kwa muntu ariko ndagira ngo by'umwihariko ku mudusobanuro twagize umugisha wo kubagira kandi mize mariology mudusobanuro amahame rero ya kiliziya yerekeye Bikira Mariya amahame kiliziya yemera kuri Bikira Mariya ya mbere ni uko Bikira Mariya ari umubyeyi w'Imana ni nyina w'Imana iryo ni ihame no kuvuga kiliziya imaze kubireba ikabyemeza iyabitekereje ibiha itanga urumuri hanyuma abakristo bakarukurikira Bikira Mariya rero ni nyina w'Imana ibyo ni ukuvuga yari ihame ni ukuvuga ibintu baba batagishidikanyaho ntabwo ejo bishobora guhinduka nta uzana ibindi bintu ntihazanye ibindi bintu byitwa ubuyobe Bikira Mariya rero ni nyina w'Imana bikaba byaremejwe muri konsili ya Efeze yo muri 431 kandi ivanjiri irabitwereka tumaze kubibona ibidusobanurira neza ko Yesu Kristo ari Imana niba rero Yesu Kristo twemera ko ari Imana nta n'ukuntu nyina abatarabyaye Imana nta wundi wamuhaye umubiri ivanjiri dusobanura ko yasamye ku bwa Roho Mutagatifu ku bubasha bwa Roho Mutagatifu hanyuma yibaruka umwana w'Imana bavuga n'uko bazamwita akaba Emmanuel ajaje gukiza abantu ariko rero ni Imana iryo hame ntiturishidikanyaho ni nyina w'Imana ubwo twemera ko Yesu Kristo ari Imana na nyina yabyaye Imana irindi hame ni ry'uko Bikira Mariya ari isugiteka bivuga ngo Bikira Mariya ni isugi mbere yo kubyara Yesu Kristo abyara Yesu Kristo na nyuma yo kumubyara Kiliziya tubwira ko ngo dore umukobwa w'isugi agiye kuzabyara ni Bikira Mariya bavugaga kandi bamaze kutubwira ko ari ububasha bw'umushobora byose buzamutwikira yasamye ku bwa Roho Mutagatifu Yesu Kristo yavutse kubasha bwa Roho Mutagatifu hanyuma rero niba yaravutse kubasha bwa Roho Mutagatifu akaba nta wundi mubiri afite wari usibye wa Bikira Mariya akabyarwa n'isugi Mariya turabyemera babyivugiye hanyuma tukemera ko ari n'isugi no mu kubyara Yesu Kristo akaba n'isugi na nyuma kuko nta bandi bana yagize abo bantu bakunze kwitirira ngo abavandimwe ba Yesu nka bariya bavugaga ngo abavandimwe ba Yesu ngo ba Yozeto ba Yuda ba Simoni ba Yakobo ni nka kuriya abanyarwanda bavuga ngo umwana wo kwa nyoko wanyu ni murumuna wawe cyangwa wo kwa so wanyu ni murumuna wawe yego nta bandi bana afite ku bw'umubiri kereka ahubwo ku bwa Roho ari bo twebwe rero ni ihame kiliziya yemeje ko ari isugi mbere n'igihe cyo kubyara na nyuma yo kubyara ntitwirirwa tubishidikanya ntitwirirwa tubijyaho impaka ni hame kiliziya yemeje iryemeza iryemeza muri konsili ya kabiri ya Constantinople muri 553 bitangazwa na konsili y'i Laterano yo muri 649 bitangajwe na Papa Martini wa mbere ko Bikira Mariya ari isugi mbere yo kubyara Yesu Kristo kandi ko yakomeje kuba isugi kugeza apfuye irindi hame ni irya Bikira Mariya utasama mu cyaha birumvikana ko niba Bikira Mariya ari nyina wa Yesu ntabwo yari kubyarwa n'umuntu ufite icyaha n'umugaragu wa Shitani ahubwo Bikira Mariya ni ikiremwa yego ariko yakijijwe mbere we ntiyasama mu cyaha ntacyo yigeze asamanwa hanyuma iryo hame
bazaritangaza ku itariki ya munani y'ukwezi kwa 12 1854 bitangajwe na Papa Pio wa 9 ihame ry'utasamamwe icyaha bwa Bikira Mariya ryatangajwe ku itariki ya 8 kwa 12 1854 maze nyuma y'imyaka 4 iryo hame baritangaje Bikira Mariya aza kubihamya yabonekeye Bernadetta mutagatifu Bernadetta irurude yaje yiyita ko arutasama mu cyaha ubwo aho ni mu 1858 bihamya rero ko ibyo konsili yari yahamije aribyo rero nabyo ubwe yaje kubiha umugisha ibyo rero ntabwo tubishidikanyaho na gato tubyemera nkihame ko konsili yarabivuze ariko na Bikira Mariya yaje kubyivugira yego erega ni nka hariya kuba ari nyina w'Imana twebwe n'abanyarwanda iriya hamwe naryo twe mu Rwanda tugira n'Imana n'isi yose igira Imana ko Bikira Mariya yaje kwivugira yaje ba umwana amubaje ati urinde yaramubwiye ngo ni nyina wawe jambo ndi nyina w'Imana byo rero ntitubishidikanyaho ntabwo twabifata amagambo yandi byaba ari ugutigiye irindi hame ni ryo kujyanwa mu ijuru k'umubiri wa kwa Bikira Mariya umubiri we na roho ye ibyo navyo birumvikana ntabwo Yesu Kristo yari kuzuka ngo ajye mu ijuru ngo abure kujyana yo nyina we rero yajyanywe mu ijuru na roho ye n'umubiri ye we ni hame twemera yemejwe na Papa Pio wa 12 ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 1950 ahariko tukaba tubahafitiye n'ihirwe kumva ko muri bene muntu hari uwo wakujijwa atyo akaba yaragiye mu ijuru na roho ye mbese ni urugero tureberaho iyo twitegereje Bikira Mariya tumenye uko dushonje duhishiwe tumenye ko natwe tuzajyayo dufite umuvugizi dufite umuvugizi kandi gahita iteka abo urugero rwacu turamubona tukamubona adafite icyaha tukabona uw'Imana yifuzaga nuri niyo mpamvu koko Bikira Mariya ari kuzo ry'umuryango wacu umuryango w'abantu tukamubona uko yabayeho uko yemeye n'uko yajyanywe mu ijuru tukabona ukuntu uko umuntu w'Imana yifuje nuriye tukishima rero ryo naryo ni ihame ryatangajwe na Papa Pio wa 12 1955 ntabwo twirirwa tubitindaho aha murakoze cyane ntitubitinda wenda tuzagira umugisha wo kongera kugenda tubyinjira twinjira muri buri hame turebe n'icyo bitubwiye ariko mase hari umwagize muravuga ngo kiriza iricara ikagena ikavuga iti ibi bibaye ihame iyo bibaye ihame mu mwavuze ko uzanye ibindi bitekerezo bihita byitwa ubujubi reka ngire nti wenda mudukopeze cyangwa se mudufashe kumva ibitekerezo biri hanze aha ngaha bishobora kuba byatuma cyangwa se byatuma dushidikanya tugashidikanya kuri Bikira Mariya hari icyo twagirwa turi ntabwo nyina w'Imana nyina w'umuntu mudufashe kumva mwe mwaranabisomye murabihugurirwa mwabonye byinshi mwasomye byinshi mudufashe kumva ibitekerezo byatugusha mu mutego mbese wo gushidikanya kuri Bikira Mariya murashaka kuvuga nk'ubuyobe bw'abantu bwatuma nk'ubuyobe bw'abantu kuko ariho mwavuze muti kiriza ifata ikintu ikakigaho ikagena iti iri ribaye ihame ariko ibindi bitekerezo bije byose bivuga ko biba bibaye ubuyobe hagiye habaho ubuhakanyi muri kiriziya fata nk'abantu bagiye bahakana ko Yesu twebwe kiriziya gatolika yemera yuko Yesu Kristo ni Imana rwose n'umuntu rwose afite n'umuperisoni umwe ufite kamere ebyiri kamere Imana na kamere muntu hari abagiye bahakana ibyo ngibyo gutyo bikaba bihakaniye ko n'ububyeyi bwa Bikira Mariya twafata nka muyobe Nestorius we
yazanye ubuyobe bakabyita abanestorian bakayita nestorianisme yazanye ubuyobe avuga ko hari natire ebyiri na mu persona babiri bitandukanye agahakana ko burya Yesu burya atababaye ahubwo ko burya hababaye umubiri utari imana ubwo rero niba ahakanye atyo hakanye ko burya Bikira Mariya atabyaye imana hakaza undi we waje ari Arius we rero yazanye ubuyobe buvuga ngo hari imana data haza kukurikiraho imana mwana ukuvuga hari igihe habayeho imana mwana imana mwana afite igihe yatangiriye hazakurikiraho Roho Mutagatifu yavuze atyo rero abavuze yuko imana mwana Yesu twebwe twemera Yesu Kristo ko burya ari ikiremwa yemera ko gifite ari ikiremwa gifite ububasha cyane ibyo rero nabyo biba bihakanye ko burya ari imana niba bakanye ko ari imana na Bikira Mariya rero burya ntabwo yabyaye imana ari ubwo buyobe bwa Nestorius bwaciwe muri konsili ya Efeso yo muri 431 bahera ko bashyiraho na rya hame ry'uko burya Bikira Mariya ni nyina w'Imana iryo hame ryaje naryo rya hame twavugaga ryaje muri 431 hanyuma ubwo buhakanye bwa Arius bwo bwahakanywe na konsili ya Nice yo muri 325 bariho na kiliziya itekereza yo konsili dushyiraho credo ibyo twemera yabyawe na Bikira Mariya kandi afite n'Imana rwose hakaza n'ubundi buyobe bw'umuntu witwaga Eutikesi we yaje avuga ko burya ahubwo bijyana n'ubundi buyobe bwa monofizisme bivuga ko burya Yesu Kristo ari afite kamere imwe gusa kandi kamere imana kubyo kabivanyeho burya ya kamere y'umuntu ya Yesu Kristo byore byose rero ari bwo buyobe nabwo bwaciwe muri 451 kiliziya ikatwereka ko yishyizeho ihame niriza kutumurikira ibyo twembera utabyemeye kandi ahinduka umuyobi uwo rero ntabwo aba kigendana na kiliziya aba ari ku ruhande murakoze cyane dutangira mwakomuje ku ijambo dusanga muri Bibiliya Ntagatifu kitabo cy'intangiriro umutwe wa 3 umurongo wa 15 aho mwanavuze ko Bikira Mariya twamugereranya na Eva ariko yaje gutanga igisubizo cyiza gicungura umuntu reka turebe wagereranya Bikira Mariya na Eva aho harimo ubuyobe cyangwa se niba atari n'ubuyobe wenda bahuriye kuki batandukaniye kuki bahuriye yuko ari ababyeyi b'abantu Eva ni nyina w'abantu Bikira Mariya nawe yabyaye abantu ni nyina w'abemera nyina w'abemera naho baza guhurira gusa ko babyara abantu ariko batandukana bagatandukana bitangaje Bikira Mariya wakaza ari Eva mushya bagatandukanywa n'uko burya Eva we yarasuzuguye hanyuma Bikira Mariya we yarumviye bamubwiye ibintu ukwemera kwa Bikira Mariya kuratangaje bamubwiye ibintu atigeze yumva kuvuga ngo ugiye gusama atagira umugabo ntabwo byari bisanzwe muri Isirayeli bari baragiye babyara ingoma zagiye zibyara kubasha bw'Imana ariko nta mu mateka ya Isirayeli ntawe twari twarumvise umuntu ubyara atagira umugabo ati ububasha bwa nyirijuru buzagutwikira iyo ububasha bwa nyirijuru butwikiriye ubyara hashize amezi abiri ubyara nk'abandi birabije ariko
arabaza arasobanuza ati ese bizashoboka bite ko nta mugabo mfite amubwiye ati washabwanyije ubuzagutwikira ko nta kinanira imana aravuga ati ndagirirweho ibihuje ntabwo bikira mara yahere ko yumva kukanya ngo yumve ibyo ari byo ni ibihuje nyine no gushaka ntabwo yavuze birakambaho rero hanyuma bikira Maria ngo avuge ngo birakambaho ubwo nzasama nimara amezi 9 mbyarire mu kirugo umwana ntabwo yahereye ku byumva ariko yaremeye uko kwemera kwe rero kwatumye abyara kumutandukanya na Eva hanyuma kandi bagatandukana nako we Eva yadukuriye mu cyaha no mu rupfu bikira Maria we yaturonkeye ubuzima mu kubyara Yesu Kristo uje kudukiza gose yaturokoye yaturonkeye ubuzima muri Yesu Kristo bakanatandukanywa nuko umwe yabyaye abantu naho we yabyaye Imana abyara Yesu Kristo ntawigeze abyara Imana gatandukanywa nuko niwe rugero rwacu kiramara ni urugero rwacu mu kwemera mu rukundo mu kwicisha bugufi mu kuba hafi ya Yesu Kristo kuruta abandi bose bashoboye kubaho ntabwo Eva ruho katandukanywa nuko ari kuzo by'umuryango w'abantu ni sugi n'umubyeyi washobokeye Imana n'umutoni w'Imana ni byishimo by'umuryango w'abantu kandi Yesu Kristo akaba yaramuturaze ntabwo Yesu Kristo yaturaze Eva yaturaze bikira pariki batandukana kuri byinshi cyane batandukana kuri byinshi cyane gutumye na none nibaza hari igihe mpereye nk'ahandi wacu mu Rwanda hari igihe umva uti tugiye kwa nyina wa Jambo ukaba wakumva umukristu gatolika wo muri Mexique na watingiye kwa umwamikazi wa Guadeloupe ukaba wakumva undi w'i Burayi atingiye kwa mwamikazi w'i Fatima ababikira mara dufite mu mashusho menshi byo ntibishobora kutugarurira ubuhakanye cyangwa tukaba twavuga bikira mara n'uw'i Rwanda uwo bikira Maria n'uwahariye muri Amerika y'Amajyepfo uwo Maria n'uw'i Burayi uwo Maria n'uwo muri Aziya ibyo ntabwo byatukura ubuhakanye cyangwa bikatuganisha ku guhakana bikira Maria n'umwe ahubwo ayo mazina biterwa n'ubutumwa yashatse gutanga ibunaka yashatse gutanga aho ngaho niba bavuze ngo bikira Maria we nyina wa Jambo nuko yaje avuga ati ndi nyina wa Jambo si nibyo byonyine biza kujyana n'ubundi butumwa bwose yatanze aho isi yose ariko anyuze aho ngaho nibajya kwa Guadeloupe nabo baza bafite ubutumwa yashakaga kuba nagira urute azaba afite ubutumwa yashakaga gutanga rero si babikira Maria benshi ahubwo ni ubutumwa yaje gutanga kugenda bunyurana ariko bufite icyerekezo kimwe cyo gushobokera Imana reka duhere nk'ahandi iwacu mu Rwanda turi Abanyarwanda nubwo dukurikiwe n'isi yose ariko urugero dutangira ahandi iwacu mu Rwanda hari ikibeho ruramurikira benshi katurebe ko ku butumwa yatanze ubundi yabuvanyeye urasuke ku giti cye bikira Maria twatangiye tuvuga ko yumvira kuba yaraje hano ku isi ntabwo ajya ku Imana itazi buriya yatumwe n'Imana murashingira kubyumva ko yatumwe n'Imana cyabategeka mu gikore ntabwo yabidutoza ngo hanyuma wakore ibyo ashaka bibaje ya Yohana umutwe wa kabiri umutwe bw'ikana yabwiye abahereza ngo ibyo abategeka byose mubikore ntabwo buriya bikira Maria yanyuze munsi y'urugo ngo aze kibeho ngo aze kutuburira numwe na Yezu buriya kuba yaraje turabimushima ariko tubishimira n'Imana Data tubishimira na Yezu Kristu cya gishyika cy'ababyeyi bafite bagakomeza kuza kuduhugura no kutwigisha ubwo butumwa rero kandi yaje avuga ubutumwa Yesu Kristo yaje atubwira ntiyaje asavuga ati nimuhinduke yaje avuga ati nimwisubireho amayira akigendwa yaje avuga gusenga nta buryarya umva se ko bigenda bihorana n'ibya Yesu Kristo Yesu se siko yabwiye wa mugore wo muri Samaria ko gusenga ari by'ukuri ari gusengera muri roho no mukuri yaje avuga ati musenge nta buryarya ibyo yaje avuga byose ni ibidukomeza mu ivanjiri n'urumuri ngo naje kubibutsa
naje kwibutsa ibyo mwibagiwe naje kwibutsa ibyo mwibagiwe naje kubera ko mugiye kugwa mu rwobo nuko rero ntabwo yaje yitumirije yaje yoherejwe n'ijuru ariko kuko ari umubyeyi Yesu Kristo yaramuturaze mubyeyi dore umwana wawe mwana dore nyoko ni wa murimo w'ubyeyi yakomeje kutwereka yakomeje kutubwira yakomeje kudusanga akomeza kuturamira akomeza kuturamira reka wenda noneho bitubisobanuke neza uyu mubyeyi w'Imana yego yabyaye Imana iriho Imana iri hose yahozeho yatubyariye Imana umubyeyi Bikira Mariya afite akahe kamaro mu gucungurwa kwacu cyangwa se umwana wacu n'Imana Kiliziya imwita nk'urufunguzo rw'iyobera ry'ukwemera kuko yo gucungurwa kwacu tubikesha Yesu Kristo uzaza akigira umuntu akemera kwicisha bugufi ntacyo bitandukanyijeho n'abantu keretse icyaha hanyuma akazadupfira ibyo rero yabikoze afite umubiri kuba rero Bikira Mariya yaramubyaye kuba yaremeye we akumvira gushaka kw'Imana ubutumwa bw'Imana bimuha umwanya ukomeye mu icungurwa ryacu ntabwo ari waducunguye ntabwo ari Imana ariko yagize umwanya udasimburwa utari nk'uwacu ko twese nta wigeze abyara Imana turayikunda tukayiyoboka kuko twese nta wigeze aba urugero tureberaho ko umuntu yari gusa ngo abatasama mu cyaha twe twavukanye icyaha twagikizwa na Yesu kuko twese nta wakurikiye Yesu kugera ku musaraba ngo abe yarahagaze munsi y'umusaraba ari nk'uwacunguwe kuko twese ntawe marayika na Simoni yabwiye ngo inkoti zakwahuranya umutima kubera uyu mwana nuko afite uruhare rukomeye rudasimburwa rwe wenyine mu icungurwa ryacu atadupfira ariko kandi ashoboza Yesu Kristo kubona umubiri no kudupfira Masi ngira ngo mvuze ko umuntu ari uw'agaciro rudasimburwa mu buzima bwacu sinaba nibeshye ni umubyeyi w'Imana yatubyariye Imana hari abantu numvise bavuga ko ngo tutamusenga ariko se ko dusenga Imana watubyariye Imana kuki tutamusenga ntabwo tumusenga ni ikiremwa Bikira Mariya ntabwo ari Imana ukuba yarabyaye Imana se ntibimugira nawe Imana ntibimuha kuba Imana yabyaye Imana kuba yarabyaye Imana bimuha icyubahiro bimuha icyubahiro cyo kuba ari nyina w'Imana bikamuha icyubahiro cy'ubwo butungane akesha uko kurokorwa mbere kuba atasamanywe icyaha kandi no kuba yaregereye Yesu Kristo akamutwita akamumubyara akamwonsa akamurera akamukuza bakagendana kugera ageze ku musaraba kugera apfuye kugera yakira umurambo we yamubaye hafi kuruta umuntu uwo ari we wese ntabwo ari Imana ntabwo tumusenga ahubwo turamwubaha Imana yonyine niyo yo gusengwa Imana yonyine niyo yo kuramya turamya Imana ariko Bikira Mariya ntitwigera na rimwe tumuramya ahubwo turamwubaha turamuyoboka turamwigana turamwiyambaza Basi biragoye kubyumva none se iyo tugiye gusenga ngiye gutera isengesho ryo kuvuga da uri mu ijuru ngiye gutera isengesho ryo gusingiza Imana nkore ikimenyetso cy'umusaraba none nanone najya gutera isengesho ngatera ikimenyetso cy'umusaraba nkavuga ndakura mu Samariya Masi urahera kuvuga ko tutasenga Bikira Mariya kuko n'umwanya afite mu buzima bwacu kuko tuvuga ngo ndakura mu Samariya tuvuga burya tuba tuvuga ivanjiri ya Luka ngo marayika Gabriyeli araza amubwira ngo iki ngo ndakuramutsa uwuzuye ubutonesha nyagasani ari kumwe nawe umvise uko Imana imuramutsa ariko niba Imana iramutsa Mariya tuzabe turuta Imana yuko
yemere ikaramutsa Maria hanyuma kandi ikamuvuga ko ari umutoni afite ubutoni imbere yayo twebwe rero tuvuga kwa kundi tubaturamutsa Maria ariko dusubira muri ryavanjije ndakuramutsa Maria kwa kundi marayika bivuze wuzuye inema kwa kundi yavuze urana n'Imana bahebuje abagore bose umugisha ibyo turasanga mu evanjiri aho Maria ajya gusura Elizabeti azamubwira ati mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye aze ansanga bahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa urumva ni mu evanjiri turi ahubwo noneho tukamusaba ngo dusabire Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urage udusabira numva ko tumutuma kumusa nkuko nawe nagutuma eze ko tuvuga ngo ndakuramutsa hirwa waramutse turabivuga nkanswe noneho kuramutsa Bikira Mariya rero ntabwo ari ukumusenga ahubwo ni ukumumenya tukamumenya tukamenya agaciro ke tukamukunda tukamumwigana tukamuyoboka kandi tukamufata urugero none se masi ntabwo urabonda sinuka none se tuvuga ndakura ma Samaria 200 zirenga ubu ndavuga uwafashe Rosaria amashapure ane yose tukavuga da uri mwijuru nazo zitagera kuri mirongo ubu ntabwo tuba tumusumbishije Imana ese buriya Imana igafuha kandi ijambo ry'Imana ratubwira ngo ndafuha ijambo ry'Imana niba twemera yuko ngo marayika yaje avuga ngo ndakuramutsa Maria wuzuye ubutonejwe sibyo uremera ko ari ijambo ry'Imana ryo raryemera harya kuvuga ijambo ry'Imana bishobora kurenga urugero ugeze kuri kangara rero ntabwo ari ugukabya ntabwo ari ugukabya kandi burya ntanandakuramutsa Maria dusubiramo ndakuramutsa Maria dusubiyemo iteka n'inshya nk'uko nta munota n'umwe wisubiramo sibyo ubu munota uratambutse mukandwe unduje rero ni nk'uburyo bwo kugenda buri gihe cyose dushye ahubwo yaba twashoboraga kubivuga iteka buri gihe cyacu kikaba cyuzuyemo izo zandakuramutsa Maria iryo jambo ry'Imana uwo mubyeyi w'Imana turamutse ntandakuramutsa Maria nimwe dusubiyemo ahubwo ni uburyo twongeye kumubwira ko tumukunda twemeye kumubwira ko ari umutoni w'Imana kimwe nuko nta muntu ushobora kubwira umuntu ngo ndagukunda ngo bisubiremo abari bishyiteka none rero nabikira Maria nuko uwo bikira Maria ntabwo birenze urugero aragohora avugwa arabikwiye yatubyariye umukiza kandi atubereye urugero ni n'ishema ry'umuryango w'abantu aho ndanyuzwe ariko ndacyafite byinshi nibaza ndakuramutsa Maria yego nukuramutsa mutoni w'Imana umubyeyi wacu ni no gusubira amagambo meza nkuko yanditswe muri Bibiliya ntagatifu none se ishapure yo yaje ite ndakuramutsa Maria bihagije niyo wayivuga umunsi wose iminota 1000 bingahe ntibihagije ishapure yaje ite koko iyo shapure rero iraza kudufasha iga ntabyo ntabireba Maria bita bidafite isoko mu gucungurwa kwacu iyo shapure iraza kuza idufasha kuzirikana iyobera ryacu iyobera rya Yesu Kristo mu gucungurwa kwacu dufite amibukiro yo kwishima urayibuka iyibukiro rya mbere marayika Gabriel abwira Maria ko azabyara umwana w'Imana ntabwo ari muri Luka umutwe wa mbere ubwo se ntitwongeye kuzirikana ukuntu Imana imanutse ikicisha bugufi ikigira umuntu mu nda ya Bikira Maria hanyuma kugira ngo izaducungure irya kabiri Bikira Maria ajya gusura Elizabeti mutagatifu ibyo se ntabwo biri mu ivanjiri uko yagiye akimara kumva ngo ntakinanira Imana uko yayihuse akajya mu misozi miremire akajya kwa Zakariya ajya gusura Elizabeti mutagatifu ni ivanjiri twongeye kuzirikana iyibukiro rya gatatu ryo kwishima ngo Yesu Kristo avukira i Betelehemu si ivanjiri se
tituzirikanye ukuntu Imana yigize umuntu. Hanyuma ibikiro rya kane kiriya Mariya ashaka Yesu aturwa Imana mu hekaru, ntitubibona se ndetse ko bamutuye. Hanyuma hanyuma Bikira Mariya asanga Yesu Kristo yigishiriza mu hekaru, si cya gihe yari yazimiye, bakamusanga mu hekaru yigisha. Urumva rero ni ibyashimishije Bikira Mariya muri rya yobera ryo kudukiza. Turukagenda tukagera ku mibukiro y'ishavu ngo Yesu Kristo asandira mu mirimo wa Getsemani. Ubabare bwa Yesu dutangiye, Yesu Kristo bamukubita, Yesu Kristo bamutamiriza ikizingo cy'amahwa, Yesu Kristo aheye ku musaraba, Yesu Kristo apfira ku musaraba. Ibyo si urabuba ari Bikira Mariya, ariko ni ibyababaje Bikira Mariya muri rya yobera ry'umwana we ryo kuducungura. Tukagenda tukazirikana n'ibintu byamushimishije, byamushimishije imikuzo rye ngo Yesu Kristo azuka. Yesu Kristo asubira mu ijuru, nubwo ko ari ivanjiri, byose biri mu ivanjiri. Ngo Roho Mutagatifu amanukira mu mitima y'intumwa, ni ivanjiri nako ni ibyakozwe n'intumwa. Hanyuma ngo Bikira Mariya yimakazwa mu ijuru kandi apfa akajyanwa mu ijuru animakazwa. Ibyo ni ya mahame twabonye. Ukumva rero noneho tukaba twarabonye n'indi shapure Bikira Mariya yaje kutwigisha y'ububabare. Nayo nta kindi zanye ni ukongera kudufasha kutwereka ibyababaje Bikira Mariya, ibyababaje Yesu, byose byababaje Bikira Mariya. Atuye umwana we mu musaza simwe ni ngo inkota izakwahuranye. Ntamubwiye ryari, ntamubwiye bimeze bite. Urumva abandi bahabwa impundu, wahere wahabwa ahabwa ubwo buhanuzi. Arangije ngo Bikira Mariya ahungishiriza Yesu mu Misiri, ahisanze yose nyirasenge agiye yirukanka, barashaka kwica umwana Yesu. Urumva se atari ibyamubabaje? Nyamara kandi nta gutandukanya Yesu na Bikira Mariya, gusa umwe n'Imana, undi ni umuntu wigize n'Imana yigize umuntu. Ni Bikira Mariya ni umuntu, undi ni Imana yigize umuntu. Hanyuma ububabare bwa gatatu, ubashaka Yesu Kristo yazimiye, akamushaka iminsi itatu yose, ububuze umwana wawe n'umunsi umwe, ni ikintu gikomeye cyane. Noneho kumva yabuze Yesu umwana w'Imana. Hanyuma ngo Bikira Mariya ahura na Yesu yikoreye umusaraba ajya kubambwa. Hanyuma Bikira Mariya nta kibi yakoze. Hanyuma Bikira Mariya ahagaze munsi y'umusaraba Yesu abambweho, ni hehe se Yesu yageze undi atageze? Hanyuma bururutse umurambo wa Yesu bakawushyira mu biganza mu maboko ya Bikira Mariya, noneho anashyingurwa. Ibyo ni ibyamubabaje. Iyo tuvuga ishapure rero, burya tuba tuzirikana ugucungurwa kwacu. Ibyashimishije, ibyababaje, n'ibyakujije Yesu n'ubwo bubabare, kandi bikatubera n'urugero. Bikira Mariya uko yagiye ababara bikatwereka ko n'ikibeho yaje kubitubwira ngo abana ba Mariya ntibatandukana n'imibabaro. Kandi ngo ntawe uzagera mu ijuru atababaye. Tukamenya se ko noneho ububabare bufite agaciro mu buzima bw'umukristu uwo tureberaho uko yihanganye ni Bikira Mariya. Mase turagenda dusa nkaho nshaka kubyumva. Ndavugira abadukurikiye cyane cyane bafite byinshi bashobora kuba bibaza ku mubyeyi Bikira Mariya, uko bari bamuzi, hari byinshi bivugwa hanze ahangaha. Natangiye mbivuga nk'uko byigeze kuvugwa n'umupasiteri avuga ati njyewe nzi ko hari benshi bamwita ko ari amverope, ariko njyewe ntabwo ari kumubona. Ati kandi njyewe nyitiye umubyeyi ko ari amverope, ati twashwana. Turagenda rero twumva byinshi ku byanditswe ku mahame Kiliziya yashyizeho kugira ngo turusheho kumenya umubyeyi wacu, umubyeyi Bikira Mariya. Twumvise Sœur Marie Paul yadufashije kandi kumva agaciro afite mu buzima bwacu, mu handire yacu n'Imana, uko yari ari n'ubu ni kwa ari aracyatuvuganira ku Mana. Mase hari udukurikiye, abadukurikira si abakristo gatolika gusa, hari n'abatarabatijwe badukurikira ariko bashobora kuba bashaka kumenya uyu mubyeyi byimbitse. Wenda bagifite n'ibindi byinshi bibaza,
ikiganiro cyacu ntago dushobora kugikora ngo kirambure tumenye byinshi dusangize kumenye mufite nibyo muzi kumugiye bikiramara muduhe n'ubuhamya ariko nda tuzagaruka ariko rudukurikira kubaza yego yatubyariye Imana iriho yahozeho kandi ni Alpha na Omega ni ku ijambo ry'Imana ritubwira ese umubyeyi bikiramara ubuzima bwa dukomeje gusenga Imana Imana nyine twayisingiza ritumuha umwanya benshi bashidikanya hari cyaba kirimo ububyishe cyane umurimo w'umubyaye Imana yavyaye Yesu yatubyariye Yesu aradacungura cyo twese turabyemera ko Yesu Kristo yaducunguye ariko si umurimo w'umubyeyi ugarukira hagarariraye ntabwo umubyeyi abyara ngo arangize ngo bibe birangiye ubu ufite umubyeyi akomeza kumugirira igishyika akomeza kubuma hafi bakomeza gusangira ubuzima akomeza kandi no kujya inama no kugira yabyaye Yesu kandi Yesu amaze kudupfira ari ku musaraba mu bubabare bwinshi yaraturaze araturaga aratubwira ngo mubyeyi dore umwana wawe mwana dore nyoko ngo guhera uwo munsi Yohani amujyaniwe Yohani yasimburaga buri wese muri twe none si uwo murage tugende tubye tuti nta kintu tubwiye ko tujya turwanira amakahwa n'amasambu by'ibintu bishira hanyuma umurage wa Yesu Kristo akaba rero twakumva nta gaciro ufite rero umubyeyi Bikira Mariya akomeza kuba umubyeyi akomeza kutubera urugero akomeza kutuvuganira so kuvuga ko Yesu Kristo tutamubwira ariko hari igihe tumubwira nabi nka kuriya yagiye kwibutsa abaherezaga mu bukwe bw'ikana akabubwira uko biza kugenda kugira ngo igitangaza kitabura icyabategeka mu gikore akagenda akabwira Yesu nta divayi bagifite adusabira atugira inama ariko ayeza mubwira ibyo dukeneye nubwo abizi nk'umubyeyi nka Yesu Kristo ari natwe atubwira uko tuguye kwitwara kugira ngo twumvire Yesu yewe ni umubyeyi utatureka kandi twarabyiboneye iyo twebwe tugize n'Imana tukagera muri uru mu Rwanda ukuntu Bikira Mariya yaje akavuga ngo ndabakunda uzi ijambo yavuze bwa nyuma ajya kudusezeraho asezera Natalia itariki ya gatatu y'ukwezi kwa 12 1983 yaramubwiye ngo amaze kumubwira ubutumwa bwinshi aranamubwira amusezera aramubwira ngo amazi arashyuha ariko ntiyibagirwa iwabo wa mbere ubyare mu rwagati muri twe noneho kubaze nibyo n'ikinyarwanda kikomeye atanga n'igisobanuro ngo ni ukuvuga yuko naho nanezerwa nte mu ijuru ntashobora kwibagirwa indushyi zanjye zo ku isi ngo umubyeyi wamunganye iki ariko se ko Elizabeth yavuze igihe yamubwiye ati urahirwa uwemeye Bikira Mariya rero ko avuga Magnificat yandirimbo aravuga ngo guhera ubu ngubu amasekuruza yose azanyita umuhire niko uhagarara kumwita umuhire ukivana mu masekuruza yose kubera iki wakwitera umwako Maseri arakoze cyane reka rwose iminota ntabwo itwemeye mubize ko twari dufite byinshi byo kuganira waba urinde wo kugira ngo witere umwaka rwose nakareka ntibikabe ube ubimfubye ugira umubyeyi ube umuvandimwe wa Yesu utagira umubyeyi n'umurage tuwukomeyeho kandi Bikira Mariya yagiye atwereka ko adufite nk'abana twebwe kandi twari dukwiye gufata Bikira Mariya twari dukwiye kumwumva kurusha abandi bose yaje mu Rwanda aza atihuta ahamara imyaka 8 atwigisha aduhugura atubwiriza aza avuga ikinyarwanda
twumva neza nta wabisemuye ngo tuvuge ngo yabisemuye uko bitari avuga ururimi twumva avuga imigani tuzi ifite iki tubwira rwose twari dukwiye kumuyoboka kuruta abandi bose kuko baturuka muri Amerika bagaturuka mu bihugu binyuranye na Afrika nayo baje batumva icyo kinyarwanda bataza aho hantu ariko bakagera bikagenda batangaza ibitangaza Imana yabakoreye twebwe rero twari dukwiye rwose gushimira Imana ko yaduhaye umugisha muri Bikira Mariya yaduhaye umubyeyi kandi ko Bikira Mariya yarangije arangiza inshingano ze z'ububyeyi natwe dukwiye kurangiza inshingano zacu nk'abana. Murakoze cyane rero ni kuri iyo nama dusorejeho Sir Paul Emmanuel Azia aduhaye ngira ngo arayimpaye arayiguhayeho udukurikiye muri aka kanya turi ku musozo w'ikiganiro cyacu mutumirwa wa none ariko ntabwo nagenda ntabibukije ko ni mutungane Papa Francisco yavuze ngo kutemera umubyeyi Bikira Mariya ko ari nyina wa Jambo no kubifubyi kugaro Marcel nawe yabigarutseho kandi nanone se wenyine gusa bavuga agaciro k'umubyeyi Bikira Mariya na Pasteur Antoine Rutayisire yaravuze ati umubyeyi wanjye uramutse umwise ko ari envelope ati twashwana ati twabipfa murumva rero ko umubyeyi Bikira Mariya ntiyaziye abakristo gaturika gusa umubyeyi Bikira Mariya ntiyavanguye ni umubyeyi w'Imana Imana yaturemye dukunze mu ishusho yacu nagira nti tumwiyambaze. Yari rero tuzasenga Hirwa Philippe mu kiganiro mutumirwa wa none ntabwo nasoza mu mwanya wanyu nkashimiye Sir Marie Paul Emmanuel Azia. Turabashimiye umwanya waduhaye n'uwagaciro kandi twagize n'umugisha kugira ngo tubabone mudusangize kuri ubumenyi ndetse n'ubunararibonye mufite mu bumenyi kuri Bikira Mariya. Murakoze cyane. Munyemere rero kandi nanone nshimire ekipe ngari itsinda rigari rya Patches TV twafatikanije kugira ngo iki kiganiro kibagereho nta makaraza n'amashusho muyabona ari meza gutyo uwo ntawundi ni Bertrand ndetse na Jean-Claude reka nanone dushimire muri se umuyobozi wa gahunda uba wapanze gahunda kugira ngo nazo zigende zuzuzanya zigende zikurikirana nazo zibanyure ndabashimire rero kuba mwadukurikiye ariko nawe udukurikiye uri kuri YouTube nakubisa ko wakanda subscribe ubaye utarayika reka rero soze mbifuriza amahoro y'Imana kandi Imana ikomeze ikurinde naho gutaha.